Naho imbwa iri mu ntabwo twayishinga. Oh my God. Oya chérie, oya, ibyo ngibyo bireke. You will move out of this house. Wigenda uhaha inyama, ifi, ugura ibirayi, uteke ifiriti. Yavuye he? Uyu aho wagize ngo nkore iki muri Kigali? Nkora ibintu byinshi, chérie. Nzagutetesha, ngutoneshe. What? Iby'amafaranga byo, yeee, njye ndi umutekinisiye. Ndaje, navuye mu rugo, ujye uhita ushyiraho kumbabura, tukubitaho amazi y'ubugari. Njyewe ndaje, chérie wanjye. I don't want peace. Ariko Mana yanjye! I want problems always. Njyewe se naguze ibibanza i Kigali? By'abapfu biribwa n'abapfumu koko. Wabaye inzobere muri ibi bintu. Cyane. Buriya njyewe muri za 78 guturuka muri za 45 ntaramenyana na mama wawe. Buriya mama yari mutoya, namurushaga imyaka 4. Utaramenyana na mama? Eh, namurushaga Ariko imyaka noneho, 4. kubera kuba umunyarwenya cyane, bigiye gutuma usara. Bugeta. Reka mbanze nkwereke iby'ikibanza. None se ikindi gikurikiyeho, ibintu byo kuba umunyarwenya no kuba umukomisiyoneri bivanga ute? Oya, ni ukuvuga ngo twebwe kera twaratoreraga, ikijanye no gutorera. Urumva, nk'uko uje kukwereka ikibanza, nkaza nkuganiriza, nkakubwira ati wenda kino kibanza gihagaze miliyoni 10, 15, Ariko warakize. 20, 25. Njye niyo cyiza cyane gusa ngiye no kubaka. None uri kubyumva? Ngiye kubaka ikintu, ntabwo nkweje, ngiye kubaka ikinamba hano ruguru. Ugiye kubaka ikinamba? Amafaranga ugiye kuyakura muri tuza? Mama we, nje ndi tutaravo. None tutara? Njyewe Ariko ndi tutaravo cyane. Harya si wowe Kazimiri? Se ejo bundi si wowe muha cya kibanza cyo ku muhanda? Iki ngiki cyo ku muhanda cyegeranye na n'iki ngiki cya neti. Yego. Ni jye wakimuhaye. Na Suzana. Na Harya Suzana. kurya murongo? Uriya murongo wose ninjye nawutanze. None se ibibanza byose bya Sayidi ninjye wamuhaye, uyu Kirukuru ninjye wamuhaye, uyu Oya, na Dar es Salaam niwe wamuhaye. Ninjye wamuhaye. Na Tausi. Na Tawusi bose. Oya, Tawusi ntabwo ndamuha. Ntabwo uramuha? Ahubwo we ari gushaka n'ikibanza. Oya, mwibare. Mu kanya None se, bazamuhamagara. Ariko ndavuze ati reka oya, mbanze mwibare. nkwereke. Reka nkwereke. Are you sure? Uyu muhanzi witwa Bushari, uyu uririmba ngo Ibyo by'indirimbo by'ibyihorera. We uramuzi, ni umusitari hano mu Rwanda. Ni umusitari? Cyane. Ninjye wamuhaye ikibanza hano na Ruveje. Uyu uririmba ngo sikiza, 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 ninjye wamuhaye. Wazabaye umuhanzi ko nawe Oya ubona. da, reka, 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 reka. Ariko ndi kubitekerezaho. None se iki kibanza? Ikibanza rero, kamanze nkikwereke. Babanza ukinyereke. Uretse nkwereke. Niyo mpamvu mbagira ngo mubwire, reka hano ibyo mu mudugudu wose baranzi. Oya, wandikishije amateka. Izina ryo nararyanditse mu bukomisiyoneri. Ndi uwa mbere. None se n'imisaki ni iyawe? Oya da, ibi ngibi ni iby'abaturanyi. Za nkoko ziza zijamo nyine zisize. Ubwo ni ukuvuga ngo nimara kugishima. Ikibanza ni gifite. Uretse gato, iki ngiki ndimo ndeba kirimo kimanuka kikagera no kuri ya nzira. Hariya. Hariya ni 16 kuri 40. 16 kuri 40. Hajyamo etaje 16. Etaje 16. Zijyamo zigeretse. Noneho rero gutambika gutya ni uburebure. Uri kubibona, ahangaha ni I don't want peace. Ariko gishobora kuba cyariyongereye. Oya, ni ukuvuga ngo mwapimye bwa mbere, none ubu cyariyongereye. Ubutaka bugenda bwaguka. Buriya isi irazenguruka. Hari ukuntu Imana idukubita agaporomosiyo, isi ikagenda yaguka, yaguka, yaguka. Sinjya nguhaga. Ntabwo nakubeshya. Dore ubu ngubu rero aha ni 40 kuri 80. None se? Mu burebure 40 kuri 80. Ni ukuvuga ngo hano ni 40 kuri 80. Kumanuka nabikubwiye. Yego, 70 kuri 16. None se uretse gato, akaba agishaka amagare. Iki kibanza rero amace, ntabwo nakubeshya, uri kumva wenda tutagenda muri. Yego Tawusi, nyaruka, ndi ku kibanza, nari ndi kwereka n'undi mukiriya. Oya. Tawusi muri Sawa, Tawusi nawe aragishaka. Ariko mba nshaka hose kurira nyine, niba uri uwa mbere ugifate, niba utari uwa Oh my God. 16. None se 12 ntabwo yaba 12? Buriya na Tawusi ari kugishaka cyane. Tawusi mwihorere. Kuri 12 reka gukubiteho sex ya fanta. Nanjye amafaranga ndayafite. Ahubwo Uyafite? Ubu kino kibanza gifite icyo bita ngo humidité. What? Humidité ni imiterere y'ikibanza. Ni ukuvuga ngo humidité. Iyi ni imiterere y'ikibanza. Iyo ugiye kubaka, bagutuma humidité. Barayigutuma, leta Ariko rero irayigutuma. Kubera ko wize cyane, menya bigiye kugusasa. None se humidité ihurira hehe n'inuzana? Ntajya humidité ni ikira. Humidité ni ubukonje. Ni ubukonje. Tawusi. Umeze uteze? Umuvugishe nawe. Urumva. Ni ahangaha. Tebuka, dore ni saa cyari. None se bimeze bite? Ni ahangaha? Tawusi, ni amakuru ya kino kibanza rero. Ni ibigori birimo? Byose. Kwa jina la Yesu. Hajya shatu rwose. Barareba, reka niba bagura buriya niba. Turashize noneho. Ariko gishaka cyane. Uragishaka cyane. Ndashaka cyane. Ahubwo rero hari ikintu nakubwira, iki kibanza gifatirana. Oya, ndagishaka kubera ko sinema kuko mfite gahunda zo Uzi ukuntu bimeze se? Gifite zahabu. Nayo irimo se? Gifite ucukuye cyane ugera hasi mu Ni ukuvuga ngo rero none reka ngo mbwire amafaranga none. Ubu rero uyu nguyu ari gutanga miliyoni. Uzi reka ntange 12. 10? 12, kandi urabizi ko ndi umuntu wanjye. 12. Urabizi ko ngiye mba mvuga amafaranga cash mba mfite vuba vuba, nanahita nishyura. Ntabwo iki kintu nuriye, ntabwo rimwe byo kuvuga ngo ndajya za banki, ngo ndajya ndikoza ahandi, ndikoza ahandi. 12. Oya, 12, cumi kandi iki n'ebyiri. kibanza Buriya abagore mwihorere, abagore mwihorere, abagore ibyo bashaka. Urumva rero wowe urumva ukiri hasi, kamanza mvuga ni 20. Ariko uramenye utampandisha. Oya, humura. 12. Mwere batabo. Urananze se? Yumvisha nkuvuga. Aha. Yewe, ngo naramamaye. Tabo, bureze mvugana na Mitsutsu. Dusanze turi hari akagahunda twari turimo. Urumva? Ndaje, humura. Oya. Nta kibazo. Bariya bantu bihorere. Tawusi. Ushaka ikibanza. Ndamushubuje, ntumbona ntabwo abyumva neza. Uriya ni umugore we. Rero ni umugore we. Ahubwo mukamwereka kino kibanza. Sinene 12,500. Reka mvuge 14. Umva se, ari gutanga miliyoni, twararwanye. Umva nkubwire, urabizi ko twarwanye. Ndabizi reka. Si byo se? Nawe urugo rwaje. Kandi ikindi gikomeye. Ariko wari uzi ko kino kibanza Yego. kirimo zahabu hasi mu butaka? Zahabu? Barangije ko nta mafaranga nanjye nakiguze. Zahabu? Zahabu? Kirimo zahabu, kirimo amabuye y'agaciro. Niba ari zahabu rero, uri urumva kumva? Na miliyoni 40 ni nkeya. None impamvu Ahubwo wakigutangira nk'ijana, reka nguhe 17. Mbese ko ihangane, hano murabona amafaranga ari kunyotsa, buri nkubwira. Ariko Tabo, uretse Imitsutsu, mu munota. Amafaranga ariko aranyotsa. Uretse gato. Ahubwo se bite byawe? Ureka umunota umwe mbanze. Umunota w'iki? Kuri aya mafaranga yanjye nshaka kugura ahantu. Ikibanza Umva nkubwire, kirimo zahabu, umva, kirimo amabuye y'agaciro. Harya nyibutsa. Utanga Mfite amafaranga. Ni Tawusi. Mfite Ni Tawusi, yitwa Tawusi. Tawusi wowe. Ngiye kugura amafaranga, ntabwo nshaka Umva kugura. nkubwire rero, umva nkubwire rero, umva nkubwire. Amafaranga nayo afite. Mwumvikane, Umuntu mwumvikane w'umugabo. turebe. Gabanya ibintu by'amarere. Ndimo ndavugana na Mitsutsu, urangukene. Ko amafaranga mba mfite amafaranga. Umva nkubwire. Muri biki? Ibyo wakangisha by'amafaranga bubyiwe. Umva mugabo. Ikindi kandi Umva w'indogoye. mugabo. Umva mugabo. W'indogoye yagira icyo. Umva mugabo. Ndakwiyamye. Umva, Ndakwiyamye. umva. Ndakwiyamye, igira icyo. Ngiye twakuye. Igireyo, igira icyo. Umva baza Ariko se mwakumvikana? Umva. Urambaza iki? Iki kibanza ko Urambaza kigiye iki? guteza ikibazo. Njye urambaza Ni iki? amafaranga. Ndakora n'amafaranga. Nese hari ayo nkwatse? Ntabwo nawe. Hari ayo nkwatse? Hari ayo nkwatse? Ni icy'umugabo. Ngenda amafaranga yanjye. Ngenda kubaza amafaranga yawe, hari ayo nkwatse? Nta n'uwo nkeneye kuyambaza. Ndayabazwa n'uyu nguyu kuko niwe ngura nawe. Ariko muretse Se ni ibiki? ndabona ufite Umva. ndabona ufite umuriro kanwa, sinzi ikibazo ufite. Ntabwo ari Ngenda ariko kugira ngo ndakubaza. Ba, nimwumvikane rero. Kumvikana iki? Eh. Ngiye mfite Ariko amafaranga urimo uraneza abantu. Ntabwo ari uguteza. Urimo uraneza abantu. Nose njyewe navuze ati Ese wowe umuntu w'umusazi umukuye he koko? Oya, reka nkubwire, umva, reka nkubwire. Ah, mba rero nkubwire. Kwa jina la Yesu. Mubanze mwumvikane. Ah, kumvikana gute? Umva ameze. Nimuganire, ngiye mvugana na madamu wawe. Eh? Oya, Ngiye nkubwire ikintu. Ngifite amafaranga. Nushaka ugire n'amabuye. Umva, reka nkwereke. Nashinje ku kibanza. Nta yandi magambo nkeneye. Yakuranze. Kukumenya nase ndabikeneye. Ngiye icyo nzi nuko nzi amafaranga. Nako ni umugabo wawe. Njye naje kugura ikibanza. Amafaranga Nta kintu naje kugura hano. Sinaje kugura amagambo. Rwose wadufasha kino kibazo. Yawe nayo nyine. Njye se nawe. Nanjye ibiganiro Ntacyo nakora kugira ngo Iyi rwose. Nahise nyakwatse. Nibyo kintu ngukundira. Ngiye kugura ikibanza. Ikibanza naje nahamagaye. Sibyo? Nibura ikibanza ntakivana. Ariko rekura kuko naje kugura se. Buriya twumvikana. Wanikura njye nanakuniga. Tukabizi. Ukanika kuri abo kibazo naje kunigira ku mafaranga yanjye. Tunacyubaka. Ariko buriya Kariya igihe kaga. umuntu avuga ko Ndakigura ariko. Kudeta. Utanga 20 ntanga 40. Ndakigura. Nabishyigikira. Buriya n'umugabo wawe twamwica ukanisigaranira. Buriya ngendo mu kirere wari uzi ko sitite ubona niranze. Ujya kukwica ntabwo birimo. Burya da nose kudeta. Wenda namusiga kubera yuko ntabwo turasiga. Ntabwo murasiga. Oya, ntabwo nakuvogera. Njye Ntabwo nukomeza murasiga. kumenya. Duhujwe hano n'ikibanza no kugura n'amafaranga yacu. Njye ntabwo ibintu ari kumare. Ay, igira iyo urambaza iki koko? Urambika kubera wa mugabo. Are you sure, Emmanuel? Wa mugabo ni uwo. Nigera ndi kubwira umugabo. Ako kagabo karaga. Gatoya, nigera ndi kubwira umugabo mwumvikane. Wowe uyu arakubwira iki? Ibyo mubwira ni ibyo kubaha. Kunegosiye iby'ikibanza. Muri ubu siyasi ikigo ngeri ugiye wishyura. Urumva niyo Ariko gucura nyine. sheri ngomba gutera amasomo kugira ngo bakiduhe. Uriya aka kagabo oya. Baka ngo ni cyo kibazo kira. Akoze amazina y'umugabo. Ibintu byanyu rero nabyo Imana nyagasani. Navuganye na Yewe. ikibanza Nakuzanye- kitagurwa ndahita nkwanga. None nakuzanye se kugira ngo ube ivaze? Ntabwo nakoze kugira ngo ube ivaze, wagomba gutanga vaze. Wihugure wemeze ibi ni bitanu shyira 10 kuri telefone shyiriraho. Erega se nakwima ikibanza byageze iyo rimwe yikurenze 8 shyiraho neza 300. Ni. Ni 10. Shyiriraho 10. Ako si umva. Ariko ntugaturunguke. Utereka. Ikibazo ufite ni Kibaze ko naho ukavuga ngo ujye kumpindurira. Nta kibazo. Ndakwizeye. Umva, cumva, umva. Ndakwizeye wumva. Ugenje ute koko? Buretse gatoya mu gisirikare twarabanye. Wabizi nawe. Niki urubuga ugiye kugirwa n'umuntu? Sinshobora kukwima ikibanza. Ese wakinyuma gute? Ntabwo uzi amasasu twagiye ducenga tu. Ndabizi. Mpereza ngo 50,000. 50. Cash. Uzi amafaranga arahari. Ndetse nkwereke rero. Reka nkwereke kuri telefone. Shirira. Hajya inyuma za telefone ya nomero yawe. 19 19 37. 67. None iyi ni burya? Iyikureho. Iyi. Reka nkushyire n'ikindi gihumbi. Ihe 51. Ntabwo Ubize bwa. Ese tuziranye he? Nikora tutwe gusa. Yarezekano. Shyiraho. Atanamuzi yahoze ari imbwa. Shiriraho. Yirirwa mu bagore gusa. Nshoboye nshyize. Yaje. Iminota 5. 5. We nta kibazo. Sibyo? Wahagararanye na madamu ndatuvugana. We nta kibazo, we nakwizeye. Nawe imbwa yirirwa mu bagore ntabwo twayishinga. Oh my God. Oya sheri, oya ibyo ngibyo bireke. You will move out of this house. Wigenda uhaha inyama, ifi, ugura ibirayi uteke ifiriti. Yavuye he? Uyu aho wagize ngo nkore iki muri Kigali? Nkora ibintu byinshi sheri, nzagutetesha ngutoneshe. What? Iby'amafaranga byo njye ndi umutekinisiye ndaje navuye mu rugo ujye uhita ushyiraho kumbabura tukubitaho amazi y'ubugari. Njyewe ndaje sheri wanjye. I don't want peace. Ariko Mana yanjye. I want problems always. Njyewe se naguze ibibanza i Kigali by'abapfu biribwa n'abapfumu koko.